twongeye kubasuhuza abakunzi b'Imari Media nk'uko twari twabibasezeranyije rero yuko turi bubakurikiranire yandi makuru ku rupfu rwa Jay Polly twa tumaze gutangaza muri video ishize nuko mu masaha y'igitondo yo kuri wa kane rero nibwo inkuru y'urupfu rwe yatangiye gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga gusa urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa rubifite mu nshingano ntirwagira icyo rubitangazaho icyateye urupfu rwe rero ntikiramenyekana gusa makuru yizewe dukesha igihe.com nuko we n'abandi bagororwa ngo batatu b'inshuti ze hari ibiyobyabwenge by'ibikorano banyweye muri gereza hanyuma bikabageraho ingaruka abandi babinyoye ngo barakize ariko we bikomeza kumugiraho ingaruka ku buryo yakomeje gutaka mu nda akajyanwa no kwa muganga ataka cyane bikamuviramo kwitaba Imana. Bamwe mu bantu ba hafi mu muryango w'uyu muhanzi babwiye igihe ko uyu musore wari muri gereza kuva muri mato y'umwaka yarwaye bitunguranye akaza kugezwa mu bitaro bya Muhimarembye ku buryo yahise yitaba Imana. Mukuru we Uwera Jean Maurice yemereye igihe ko muri umuntu we yitabye Imana ati Polly yapfuye. Ngo yapfuye mu bitaro bya Muhima sinzi icyo yabarwaye kuko ku wa mbere twavuganye ari muzima. Tuyishime Joshua benshi bamenye nka Jay Polly yari umuraperi ukomeye mu njyana ya hip hop mu Rwanda rwagize kuva iyo njyana yamenyekana imbere mu gihugu. Uyu muraperi yamamaye cyane mu ntangiriro za 2008 ubwo yadukanaga na bagenzi be mu itsinda rya Tuff Gang. Nubwo yabarizwaga muri iri tsinda ariko ntibyamubujije gukora umuziki we ku giti cye aho yakoze indirimbo zinyuranye zamuzamuriye izina zikamugira icyamamare. Nta muntu uzibagirwa indirimbo ze nka Kumusenyi, Defoade, Akanyarira Jisho n'izindi zamubashije kubaka izina. Mu mwaka wa 2011 uyu muraperi wari mu bakunzwe cyane yagaragarijwe urukundo mu irushanwa rya Primus Guma Guma Superstar ryari ribaye bwa mbere. Kuva iki gihe ntabwo Jay Polly yongeye kurekura igikundiro cye mu bakunzi b'umuziki. Yakomeje kugaragaza amashagaga mu muziki. Ahagana 2014 nibwo yashimangiye ko akunzwe nyuma yo gutwara irushanwa rya Primus Guma Guma Superstar. Uyu muraperi wari mu bakomeye yakomeje kwitabira ibitaramo hafi ya byose byabaga bikomeye. Cyakora mu 2018 Jay Polly yatangiye kwisanga mu bibazo rimwe na rimwe akanafungwa. Byatangiye nyuma yo kugirana amakimbirane n'umugore we bikamuviramo gufungwa amezi 5. Nyuma yo gufungurwa uyu muraperi yakomeje gukora umuziki ndetse akora indirimbo zakunzwe bikomeye. Muri mata 2021 yongeye gutabwa muri yombi akurikiranwe cyacyo gukoresha ibiyobyabwenge akatirwa gufunga iminsi 30. Yitabye Imana mu gihe yari ategerejwe mu rukiko tariki ebyiri Ukuboza 2021. Imana imuhe iruhuko ridashira.